Wandikiye dore imbogo akiriho. Uretse gatonya, nyaboneka utaza guhereza Abanyarwanda agahinda. Dore imbogo yarapfuye. Ndabizi. Kuza wandikira dore imbogo gute yarapfuye? Wowe watangiye carrière dore imbogo atarapfuye? Yari ariho. Yari ariho watangiye carrière? Yari ariho. Cyane mwamcyane. Dore imbogo nta nubwo yantanze. Dore imbogo ntabwo agutanze muno mwuga. Dore imbogo yansanzemo. Kuki? Aha bivuze ngo dore imbogo yarapfuye urasigara wowe. Wowe harabura iki? narasigaye. Harabura iki? Ariko rero hari igihe njya nibaza, igihe kimwe nkavuga ngo ngiye gukora icyegeranyo cyangwa ngiye gukora ikiganiro, hariho umuntu tugiye gukorana ikiganiro, nkahita ntekereza ati iki kiganiro mu myaka 10 kizaza abantu bazakira bazaba bameze bate? Bitewe n'abakobwa nkorana nabo, kenshi na kenshi aba ari beza cyane, hari igihe bazakeka ko nca umugore wanjye inyuma. So tutaragera ku kiganiro, njye kwanza amahirwe n'incamake ya kino kiganiro. So turi kumwe n'umukobwa wacu, ariko nimvuga umukobwa mwiza ntimugire ngo ni Pamela mwuka byaramwe. Nimvuga Pamela ntimugire ngo ni umugore wa The Ben, mwumve ko ari undi mukobwa w'icyuki twazanye hano kuri kamera. Ndetse uyu mukobwa ewana aratwika kandi agezweho. Ikindi nababwira ko ni umukobwa, so ni mushyashya muri sendika dukina mu mafilimi nyarwanda dukora, ariko afite impano. Ariko muri rusange ikintu gitahishije hano ni ukumenya ngo uyu mukobwa yinjiye muri carrière ite, byaje bite, byatangiye bite. Aratangiye atwibwira rero. So amazina yiwe bayita, bakwita? Murakoze. Ntukavuge n'isoni aha ngaha rwose, twagiye erekana kuri sharp n'ibyo ukora, tujye tubona nyine ko uba uri sharp. Erekana kuri sharp. Ah, ndi umukobwa. Wikwifata, wikwifata. Ndi umukobwa. Uri umukobwa? Ya. Ariko uretse gatonya kuvuga ko uri umukobwa, nawe ejo bundi mperuka kukubona. Biriya bintu mugera mubikoresha ku nkoranyambaga mugashaka kugurisha abagabo b'abandi, nabyo turaza kubigarukaho ukabyara. Ariko ntacyo kanatamuciye mu ijambo, uri umukobwa. Ndi Aha, umukobwa. ndakubona ntabwo uri umugabo. Ngomba kugira isoni kuko ni indangagaciro y'Umunyarwandakazi uwo ari we wese. Isoni ziraturanga aho turi hose. Ya guys, nitwa Ugira Impuhwe Marie Grace. Nkaba ndi aha ngaha kugira ngo nganire namwe. Natumiwe n'uyu mwene data, Twe tuba turi umuvandimwe. Okay, it's okay. Nataguca mu ijambo, komeza. Kidasamura. Kidasamura simumuzi? Kidasamura. Kidasamura muramuzi? Kidasamura. Kidasamura hano ni Kidasamura comedy. Kidasamura. Jene bangira Kidasamura gusa, buriya ntabwo ninginga, abafana ndabafite. Sininginga wana. Oya. Sininginga, abafana ndabafite, abantu bankurikirana ndabafite. Udashaka kundeba ajya byihorera, ushaka kundeba azajya ndeba. Ariko nkora utuntu twinshi, ncukumbura ibintu bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu mba navuze ngo reka mbazanire icyuki. Gusa iki cyuki si ubwa mbere mukibonye ku izi kamera. Oya, tuvugishe ukuri. Muzi namukuye. Mutere comment muvuge ngo uyu mukobwa arusha ubwiza Pamela kabisa. Ariko nawe waretse gushyira mu birayi. Urusha ubwiza Pamela ewa Shaddyboo. Shaddyboo uri uramuzi? Shaddyboo uriya waririmbye mu ndirimbo ya Bruce Melody ngakinyuma. Ntabwo muzi. Shaddyboo ntabwo umuzi? Wow. Kiriya gikorwa kimeze ukuntu gikora umwuga w'uburaya. Gikora umwuga w'uburaya? Kiranabyamamaza. Si ubu warababwiwe ni Mfasha reka nkanjye nk'umuntu bitandukanye bamwe kubimenya nkavuga ati uyu mukobwa akora iki muri carrière, sibyo? Rero nawe navuze nabanje kubona bwa mbere mbanza kwitiranya na Jackie, kuko Jackie ajya avuga ngo ngenda sambana, akajya kuri kamera avuga ngo ngenda sambana akabyerura. Rero nanjye nawe nategereje. Watwitiranyije se njye nari ndi kubyerura? Nyine nawe nagize ngo nawe ku kantu ukavuga ukuntu uvuga ngo ngenda sambana. Oya, njye ntabwo nsambana guys, njye ntabwo nsambana. Ariko Ntabwo urasambana. nzigera nsambana. Ariko urasambana. Sinanasambanywe, niyo mbikoze mba nabiteguye. Wariye sugisi? No. Ah. Navuze ngo niyo mbikoze mba nabiteguye. Ariko urabikora nyine, urasambana. Ntabwo nsambana. Ugira ute se, urarongorana? Ntabwo ndongorana. Abyita gute? Nkora urukundo. Urukundo. Buriya se umukozi urukundo akavamo, iyo wasambanye warongoranye nta mwana uvamo, ariko iyo hagiyemo ibintu by'urukundo hazamo umwana. Umwana ni umugisha bro. Umwana ni umugisha. Umwana ni umugisha. Sinjya mbona ukuntu baba babatitije hano hanze mama. Ya nyine barahari, sibyo? Barahari kuko nyine abantu ntabwo turi bamwe. Ntabwo muri bamwe. Oya, ntabwo turi bamwe. Garasi, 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 Garasi. Sha, Garasi ni umutoto Wajya muzuri. ugerageza ukayishyira mu Garasi ni Cyongereza. umwana mwiza. Garasi so mu Cyongereza, Icyongereza ndakizi mosheni, mujya mwibuka ko njya mbasobanurira ibintu YouTube yasohoye. Icyongereza ndakizi kabisa, njya mbigisha ibintu byinshi mu Cyongereza, mu Giswahili ndabigisha ibintu, Icyongereza ndakizi. Ariko so Garasi namutumiye ku izi kamera za Regis, ariko Regis nawe ni umwana ukizamuka, mureke tumuzamure. Regis, amagambo atatu wamuvugaho? Regis. Jya uvuga nta soni, jya uvuga cyane. Kandi iyo uri kuri kamera, hey, waciye inyuma, hey, kuri kamera uba witaka umugira ngo ube uzamuka. Kuki ugera ku kiganiro ukifata? Zamura umuvumba wawe turebe wowe wa nyawo. Wikwiye hano, nta muntu waba ushaka kugutereta, nta muntu waba ushaka kugutereta. Ntabwo ndi Uri inshinzi mu buzima busanzwe. Ntabwo ndi inshinzi. None sinakujya kubona reba nk'iriya filimi mwakoze yitwa Ibibera mu ino ngo, Ibibera mu izi ngo, ntabwo ubibona? Iriya ni game. Iriya ni game se gute? Nase Iriya ni game, iriya ni game. Ni gute se ari game? Nkora ibyo bansabye. Kora ibyo bakumwangira ubu ngubu. Sasa kora ibyo musabye. Okay. Zamura amajwi abantu bayumve. Okay. Aha, vuga cyane rero, vana ibintu byo kuvuga gakeya wagira ngo uri guterekera iwanyu. Murarakoza se cyangwa muracuraguza? Jesus Christ, nimba ari ikigeragezo noneho banzaniye Okay, so kuganiriza. It's okay. Nimba Ntacyo, ari reka ntacyo, ikigeragezo. reka ntacyo, tugendesha ibintu gakenya. Reka tunabivuga amagambo atatu kuri Regis. Okay, Regis, okay. Yeah, Regis, amagambo atatu namuvugaho. Nyaboneka gerageza wongere ijwi no kuzura isasu. Ntabwo ari atatu gusa nakabaye muvugaho, ariko kubera ko ariyo usabye, reka mba ariyo mvuga, ariko namuvugaho byinshi. Icya mbere, Regis ni umukinnyi wa filime, sibyo? Ni n'umukinnyi wa comedy, sibyo? Abikora abikunze, abishaka, nubwo haza ibigusha, nubwo haza ibimuca intege, nubwo haza ibimeze gute, arakomeza agakora, arakomeza agakora. Ntabwo afite ubushobozi ngo abe yakabaye bwatuma abaye ari aho ari uyu munsi, ariko hari abantu bari munsi ye kandi bakabaye kuba bari hejuru ye. Amagambo yawe atatu yarangiye. Bari Amagambo banamurenze. yawe atatu yarangiye, kuko ugiye kuvuga numva muvugaho byinshi. Banza munakundana, kuko amagambo uri kumuvugaho ni meza gusa. Banza muna njyewe Regis, reka mubwire ikintu kimwe. Njyewe ngiye kamwibwira amagambo abiri, sibyo? Regis, reka ubugoryi ukora ibintu tureba twese Abanyarwanda twishimye. Ushake content abantu dukunda, ureke gukora ibintu by'ubugoryi, my friend. Ukora ibintu tubikunde. Ikosore. Ubugoryi akora ni ubuhe? Ikosore, duhereze ibintu bimeze fresh, sibyo? Ubugoryi akora ni ubuhe? Ariko se reka mbanze nkubaze. Uteguye filimi, kumva ureba iriya filimi yarayiteguye, yarayirangije, Abanyarwanda ntabwo twari dutangiye kuyikunda, asubira hasi ibintu bya Ntabwo ikibazo ari gusubira hasi. Nimba yarabuje ubushobozi se, ntabwo navuga tukamufasha, ariko ibintu akora Iriya ni filime, my friend. N'utari Regis Biramunanira se kuyisanga? N'utari Regis, ntabwo Regis araca igikuba ku buryo muhise mwibona ko filime yayiretse. Haha. Filime yanditse, nimba yararangijwe gukina akaba ari kwandika indi, mwebwe nimutegereze murebe ibyo ari kubaha. Nabyo ni ibintu byiza ari kubaha, mwebwe mutegereze. Yigeze ababwira se ko filime yayihagaritse? Nyine tu arimo nyine mara dusurprising ibiganiro tu. Regis yigeze ababwira ko filime yayihagaritse? Ntabwo yayihagaritse, ariko ari Filime ntabwo yahagaze. Regis ari Filime yarahagaze. Filime Ntabwo yahagaze. Ikimenyetso kigaragaza ko filime idahagaze ni iki? Ikimenyetso kigaragaza ko filime idahagaze ngiki. Ni iki? Nta tangazo na rimwe twigeze tubona Regis atubwira ngo "Guys, mwihangane, guys, ntabwo bigishoboka ko nkora filime, guys." Kandi Regis twamwumva. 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 Abanyarwanda rero, ni ibintu nashakaga ngo n'umukobwa avuge nk'isasu. Mwabonye ko yatangiye avuga gakeya, ariko mwabonye no No, oya. Ashaka ngo aravuga ntibagarure moshe, afite ibintu byinshi byo kuvuga. Mu gihe tukiri muri iki kiganiro cyacu kiri live, abantu mugikurikirana n'abaza kukireba nyuma yacyo, mudusupportinge, mudukore, umuntu utarakora subscribe akore subscribe. So twagiye noneho gatonya, twakwinjiye, ubu tukugarutseho. Mu buzima bwawe, muri carrière yawe ya filime nyarwanda, nta kintu na kimwe kigize kikubona imbogamizi? Ntabwo imbogamizi zabura mu nshuro. Imbogamizi kandi dushaka ni ukuvuga ngo naragiye. Imbogamizi ntabwo zabura. Aha twese turabizi benshi. Turabizi, dufite iminota 20 mwa kino kiganiro uti. Abenshi turabizi Iki yuko kiganiro dufite abenshi iminota turabizi 20. yuko biba bigoye, biba bigoye kugira ngo ubone umuntu ugusupportinga, ugaragaze impano yawe. Ndakumva. Biragoye pe, biragoye cyane. Imbogamizi rero nahuye nazo ni nyinshi. Imbogamizi ya mbere nahuye nayo ni iy'abavandimwe. Indi mbogamizi ya kabiri nahuye nayo ni iy'ababyeyi. Indi mbogamizi nahuye nayo ni iy'abasitari. Okay, it's okay. Abavandimwe banjye bo bambona nk'inkora busa. Inkora busa. Nk'imburamukoro. Imburamukoro. Nk'umuntu utazi ibyo arimo, utagira agaciro, utafite iki. Ntabwo uzi ibyo urimo, urimo uramukoro. Niko abavandimwe banjye bamfata. Yego. Kubera yuko nyine ndababwira ngo ngiye muri shoot, nkagenda nkakina, nkakora iyo bwabaga, nkakora uko nshoboye kose, videwo nakinnyemo ikarebwa n'abantu 100. Abantu 100 bakaba bareba video bonyine. Bakaba aribo bareba videwo yonyine. Abavandimwe bageraho kuri ya YouTube channel gusa, ubundi buri mu biki? Ntabwo ndi burire bantu umuntu yitanga akazana igitomati nk'iki ngiki cy'igisukari majyane, warangiza video yasohoka ikarebwa n'abantu 100, ntabwo ndi burire. Ababyeyi banjye bo Ntabwo ndi burire. Ababyeyi banjye bo ntabwo bavuga ko ndi imburamukoro, ahubwo bo banyita indaya. Indangamirwa. Bumva ko nimba Nyamuneka, basigaye barabyise Okay, ngiye indangamirwa. kurusa uko iwacu bari. Indaya ni indaya. Ugurisha ngahe? Oh my God. Ugurisha ngahe? Kanjye nanakwibu. Okay, it's okay, komeza. Ababyeyi banjye bo banyita indaya iyo babonye nakinnye filime, n'urugero, nca inyuma umugabo. Ujya umuca inyuma? Mu filime mbere. Hayageze buriya Guca inyuma umugabo. Byo guca inyuma umuzehe agahita azamuka, ariko arajya hasi. Bakabona nakinnye filime ndi mu buriri. Uryamye. Bakabona nakinnye Ariko se filime buriya nta kuntu bazamwirukanka nka role yo mu buriri? Nambaye mini. Mini. Ibyo byose nyine bahita babishyira muri ka yawo mu gihe cyabo barimo. Ugasanga nyine bamfashe uko ntari. Ubwo nibwo nta cyagiye mvuye muri shoot cyangwa se nsabye uruhushya rwo kugenda, bati n'ubunini bwa buraya ugiyemo, ni bya bibi ugiyemo. Ya, iyo ni imbogamizi ya kabiri. Iyo ni imbogamizi ya kabiri. Iri mu nzira yanjye. Imbogamizi ya gatatu ni iyihe? Imbogamizi ya gatatu nabwiye ni iyo ku basitari. Tubona hirya no hino abasitari bafite amaproje meza, bafite abafana, bafite amafaranga, bakabaye nyine tu Ikiganiro nakubwiye ko kiri bumare iminota 20. Yego. Ucunguze uburyo Yego, umwetereza. ndasoje. Ntabwo dufite N'ubundi ibintu ni akanyuma byinshi byo ndiho. kuvuga. Kora tape ya nyuma. Ni akanyuma ndiho. Kora tape ya nyuma wihute. Ukandikira umusitari, ni urugero, wandikiye Bijiyobija, sibyo? Ah, nuko mu basitari ntukavuga kiriya gifenesi. Okay. Kiriya gifenesi. Okay, ntacyo, reka mvuge Dore Imbogo. Ukabona wandikiye Dore Imbogo akiriho. Uretse gatonya, nyaboneka utaza guhereza Abanyarwanda agahinda. Dore Imbogo yarapfuye. Ndabizi. Ugiye kuza wandikira Dore Imbogo gute yarapfuye? Wowe watangiye carrière Dore Imbogo atarapfuye? Yari ariho. Yari ari watangiye carrière. Yari ariho. Shane mwe shane. Dore Imbogo nta nubwo yantanze. Dore Imbogo ntabwo agutanze muno mwuga. Dore Imbogo yansanzemo. Kuki? Aha, bivuze ngo Dore Imbogo yarapfuye, urasigara wowe. Harabura iki? Narasigaye. Harabura iki? Narasigaye. Wabona bariya abantu bamufollowingaga, bamufanaga, bariya abasubscribers biwe, aribo bamuteye umwaka, ko njye ntababona. Ko njye ntababona. Nyabuneka gira. Ko njye ntababona. Ni gute nsohora videwo yifite agaciro, iremereye, nashoyemo amafaranga, nkayishoramo imbaraga, ubwenge, amagambo, umunwa, ikarebwa n'abantu 100? Abantu 100. Dore Imbogo yarasohoraga, Nabo ni benshi. yaricaraga agatuka abantu, agatuka akandarika Abanyarwanda, akarebwa n'abantu miliyoni. Bivuze ngo Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi bakunda ibintu bidafite agaciro kurusha ibigafite. Ibintu bibashyira Very good. ibintu Very, very nice. bigaragaza abo baribo ntabwo babikunda. Bakunda ahubwo bya bintu bigenda birenzwaho by'amatiku. By'amatiku n'ibiki n'ibiki. Bakunda ibintu bidafite agaciro, bidafite aho bibakura n'aho byabageza, kurusha uko bakabaye bafata ibintu bizima bakabiha agaciro. Ah, okay. Nabyumvise ikibazo muhura nacyo cya carrière yanyu. So rero Garasi, njyewe banyita Kidasamura, ndetse mu mazina nkoresha ku nkoranyambaga mvuga Kidasamura gusa. Ntabwo ninginga abantu bankurikirana bazi cyangwa babireke, simbasaba, sindya iwabo, sineze no kuzarya iwabo. Ariko niba aribwo bwa mbere ugeze kuno muyoboro, kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bya buri munsi, ndetse n'amafilimi dukora. Ubu ino channel ifite ibintu byinshi ikora: ikora amafilimi nyarwanda, igakora amakomedi, igakora n'ibiganiro, ndetse n'ibyabereye hanze. Dufite abambasaderi mu bihugu bitandukanye: Uganda, Kenya, Tanzania ndetse na za Malawi. Tuba dufite abambasaderi tuba dukorana nabo, badukubita amakuru, natwe tugahita tuyakora neza fresh. Mwabonye ko iyo YouTube yapurayinze ibintu, natwe tuhita tubibagezaho kugira ngo mumenye uburyo mwitwara. Iyo habaye imbogamizi turababwira, umusitari runaka iyo yahuye n'ikibazo turababwira. So ni ukuvuga ngo iyi channel. Muyirebe kandi muyishyigikire, muyirebe cyane, kuko ubu ngubu bafitiye udushya twinshi, igiye kujya bakora ibintu byinshi bitandukanye. Niyo mpamvu tuba twavuze ngo reka dufate abasitari batandukanye tujye tuganira nabo. Uyu ni umusitari nubwo mutamuzi cyane, ariko uyu nguyu arazwi ahantu henshi, ntabwo nibwo muvugaho byinshi, mu mazina akoresha ni menshi, ariko n'umukobwa arazwi cyane. Ikindi, mugiye kuri Kidasamura Movie muramusangaho, cyangwa hano hose mwajya aba ahari rwose. Biba bimeze nk'inda ku mutindi, ni nk'inda ku mutindi, ni ukuvuga ngo amafaranga ku mukire ni nk'inda ku mutindi. Muvuze byinshi na Sara, navuga byinshi nka korora. Rero mbabwira ngo uyu mukobwa ewana ni mwiza, ni mwiza byatari. Rero ikindi mbanza kubasaba, so Garase, nta kindi kintu cyinshi ndi buvugane nawe, ibindi tuzabivuga mu gutaha turi mu kiganiro live. Ikintu mbanza kugusaba rero, nk'Abanyarwanda muri rusange bakunda kandi bagukurikirana, uyu mukobwa mubona gutya nta miyaga dushyiriramo, mpamvu ubwo nta miyaga dushyiriramo, kuko iyo wamutumiye gutya ntabwo ashobora kugendera ngo gute, yaratubabaje nyine. Impamvu yego afite ukuri kwe, afite ukuri kwe, ariko aratubabaza. Nubwo ntabwo wamwicaza gutya mu kiganiro utamwishyuye, mu kiganiro nk'iki tuba twakoze tuba twamwishyuye. Ngaho ibaze natwe nk'uko yavuze ngo abasitari ngo muzamura, nk'uko twavugaga dusezera Abanyarwanda tubabwira ngo promoter ni ikintu cyabo. Aha wowe wasezeye cyangwa ntabwo urasezera? Hari ibindi bintu tuza kubwira Abanyarwanda? Kera ngo nasezera ahantu nzagaruka. Sigaranye iminota 5 rero, sigaranye iminota 5, wihute, cunguza uburyo umwete kutavuga bite byawe. Nyamara kano kantu nzavuga. Iyo tugeze mu bintu biryoshye utangiye kuvuga ngo usigaje iminota 5. Ndakubomora na iminota 5 ngaho. Urambomora? Yese ndakuwe ko mbomora. Yirabwira Abanyarwanda. Rata guys, reka mbisabire, mbasabe ikintu kimwe kandi gikomeye. Komeza semaye. Komeza. Guys. Mumbabarire. Mukurikirane video zacu kuri Regis TV. Ndaringinze. Mukurikirane ibiganiro kuri Regis TV. Mukurikirane filime kuri Regis TV. Ni ukuri musharinge, mufite inshuti zanyu zikeneye kutumenya, zikatureba, muduhe subscribe, turazishaka kandi cyane, mwumve ngo turazishaka ku bubi n'ubwiza, kuko hari n'ubwo dufollowinga aka gacano se bizaba ari byiza, nimutadufollowinga aka gacano tuzabaho. Aka gacano cyangwa cano, aka gacano karagabura. Iyi cano nimba uyu munsi itari kugabura, wera kugaburira, kubera kugaburira mbaza iragaburira nyine, ariko hari n'abandi bakeneye kurya ku bwanyu. Nimudufollowinge, mudukurikirane, muduhe subscribe, mudusharinge, mutubwire no muri comment ko mubyumva. Ikubita urushyi murebe niba mwumva mutabishoboye, kandi mujye mureka guta igihe ngo muraturebe. Nusirimo mutatuzamura ngo mudusapotinge tugire aho tuva n'aho tugera. Bakuzamuye ubundi, bakuzamuye bate? Batuzamure twebwe ko tutubazamura se, twebwe ko tubazamura. Babwije ukuri, njye ntabwo nagera kuri video yawe ngo mfungure mwenganiza ngende nayipromotinze. Ubuse umusitari ukorera ureba ino video ninde? Umusitari ukureba ninde? Umusitari urebwa na za mashini. Regis arandeba. Subscribe yiwe sinayikora ntabwo ijyaho. Mbatarandeba. Subscribe nayisira irajyaho. Na Karine na Claudette na Butera mwese ni muzaho mu following kandi mfashe impano inkunga yanyu irajyaho. Ntabwo bugabanuke. Impamvu ni ibintu abasitari mwishyizemo mukavuga ngo buno ngo kano gacano gafite ngo abasabu 800 ngo ntabwo nakareba. Iyo aba yigeze 200 yarabigeze. None uyu munsi iri ku 20,000, iri ku 200,000. Njye nibuze. Kuki wumva utakareba? Njye nibuze. Ukazamura ngo nawe uzamuke unagasharinge na mama na za 2 miliyoni zikureba nako zikareba. Waragize ngo umusitari. Ndimo ndakureba ku nkoranyambaga. Umusitari ufite aho wageze, umusitari ufite ibyo wagezeho, umusitari ufite aho wavuye ukagira aho ugera, kuki wumva ngiye ntahagera? Nimba usanze cyane ari ntoya wiyisuzugura, ahubwo yo promoting nayo izamuke igere aho ugeze, nayo izazamura abandi. Ntabwo ari Ikinyarwanda ndi kuvuga, cyangwa nimba n'Ikinyarwanda mutakivuga mutacyumva, mubwire njya ku ishuri kuko nirwo rurimi nzi. Mumbwire nsubire ku ishuri, hanyuma njye nza mvuga ibyo muvuga. Ariko mutubabarire, mudusapotinge, mutuzamure channel yacu, natwe kure tugire aho tugera. Mwa Banyarwanda mwe, iyo umukobwa asabye arahabwa. Nk'uko tujya gusaba umukobwa tukamukura iwabo, tukitwaza inka n'ibintu byinshi, uri umukobwa iyo yahagurutse akagusaba ikintu ujye ugikora, kuko umukobwa iyo agusabye ikintu ntugikore, umenye ko bitagikoze uba ari umwaku. Nimudakora ibintu abasabye ntimuzandenganye, mugire inyatsi. Nimba basabye muzakora ibyo abasabye. Ngewe ubu nacecetse, ubu nanjye ndi kugendera he, ndi kumugenderaho koko, kandi koko ibyo ari kuvuga nibyo. Rwose nyine wagwane mu subscribing, nanjye ngo subscribing, mumuhe subscribe, kuko nyenzi Icyongereza cyane, Ikinyarwanda gisa nkaho kinyibagiza. Musabura mumukorere subscribe, mumukorere share, ama comment menshi, ajya mujye mumulayikinga, mumukubita abandi batandukanye. Nawe ukeneye kumukoresha muri video zitandukanye waduhamagara, tuzajya tubashyiraho nimero kuri screen. Ukeneye kumukoresha muri video za zitandukanye arahari nguyu. So ni ukuvuga ngo rero twebwe natwe ubwacu ntitwibashije, n'aba dukeneye ngo dukubita support cyangwa inkunga badukubita inkunga. N'uwo umuntu wumva ashaka kudufasha aza adufashe, nta kibazo, nimero iriho, n'utwandikiye kuri email turagusubiza.